Nundi munsi Imana ikidutije ubuzima hano ku isi ndakubwira ngo rero ukomeze gukomera muri ibihe turimo bikomeye bya COVID 19. Amakuru yacu nkuko twaje tubagatangariza hano kuri EM Sport TV biravuga ko Kimenyi Yves yasinye muri equipe ya Kiyovu Sport kuri miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Kimenyi Yves biravuga ko yasinye imyaka 2 muri Kiyovu Sport kuri biliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Binavuga ko yahise aherezwa amafaranga, ariko amafoto akaza kuba ari bujye hanze isaha n'isaha. Nk'uko twe twabitangaje ubushize, Kimenyi Yves yasinye Rayon Sport ahaza guhabwa miliyoni 2 z'amanyarwanda muri miliyoni 8. Nyuma baza kumuha miliyoni 1, bivuga ko byawe bari bamurimo miliyoni zigera muri 3 muri 5, bakaba baramuhaye 5 mu 8. Ubu ngubu rero Kimenyi Yves yabwiye abariya bati, njyewe it's time to leave. Ni gihe cyo kugira ngo ngende. Kimenyi Yves rero bivugwa byavuzwe kenshi ko agiye muri Rayon Sport, twagiye tuba ama breaking agiye atandukanye. Ubu ngubu rero Kimenyi Yves tayari, bivugwa ku makuru ari hafi, mu makuru twagiye ducukumbura ku ngingo zose, mu makuru twakuye mu nshuti za hafi za Kimenyi, amakuru twakuye mu bayobozi ba Kiyovu Sport, nuko Kimenyi Yves arumaze umwaka igice cy'umwaka ubwo reka mvuga gutyo muri equipe ya Kiyovu Sport, ubwo n'umwaka ko yahaje n'amezi atsaga 8 gutyo yabasinye muri ekipe ya Kiyovu Sport. Ukibaza ngo ese Kiyovu Sport nyuma yo gusinyisha Babo wa Samson igiye gukurikiza honde? Kiyovu Sport rero yasinyishije Kimenyi Yves nk'umunyezamu wayo wa mbere, umunyezamu wa ekipe nasiyonali Amavubi, umunyezamu waruvuye muri ekipe ya PFC yirukanwe kubera ikibazo cya discipline nk'uko byagiye bitangazwa hirya hose hagiye hatandukanye. Kimenyi Yves rero afatwaga nk'umunyezamu nimero imwe y'Amavubi tayari, ubu ngubu akaba asinye muri ekipe ya Kiyovu Sport. Abantu benshi batangiye kwigarura ati Kiyovu Sport igiye gusubira na ka gaciro yahoranye. Uramuzi cyane umukunzi we bamwita Muyango Claudine Miss Photogenic, uramuzi cyane kuri Instagram iyo abatwika hariya ibintu bikagenda neza. Amakuru ahari nakuye muri bamwe mu bantu bo hafi ye, na ubwo akaza kuba abinoshaho gatoya ubwo yaganiraga n'umwe mu banyamakuru bakora imyidagaduro hano mu Rwanda. Amakuru ahari nuko bitarenze uyu mwaka, bitarenze mu kwa cumi, Kimenyi na Muyango bafite ubukwe bidasubirwaho. Ubukwe burahari, babyica batabyica, ubukwe burahari. Yaba Muyango yabiguhakanira, yaba Kimenyi yabihakana, n'ubundi nibyo muri ikipe yasinye ya Kiyovu yari yarabihakanye. Tumaze iminsi isaga 3 tumuvugisha hakana, ariko urabona ko tayari twebwe amakuru tuba twayakuruye, ibintu birangiye bimenyekanye. Amakuru rero hari nuko ubukwe buhari, noneho ni Kimenyi Menyi uwitwa Muyango, nubwo muri kumubona muri sikirasiyo ariko mubona ko atangiye guhindukamo, bikaba bivugwa ko tayari yamaze no kumuterekamo undi mwana. Undi mwana ntago ari umwe mu nda, ntabwo agenda ari umwe. Tayari uri kumva ko ariyo mpamvu bashaka kwihutisha ubukwe. Bikaba binavugwa ko Kimenyi impamvu afashe ino rekitoma ya Kiyovu ariko atari yizeye amafaranga yo muri Reyo neza cyane, akaba avuga ati rero reka mfata ya Kiyovu ntawamenya, nyamuna nzabone uburyo kinkira afandi inkwano. Muyango mbe namutereka mu rugo, akaba ari uko nguko ibintu bimeze. Ntimuzatangazwe no kubona mu mezi cyangwa mu byumweru bike biri imbere ibintu bimaze gutungana, COVID imaze gusa naho yerekeza ku musozo, mubona save the date ya Muyango, kandi muzabare neza igihe azanabyarira rwose bizabigaragara. He, mutazajya mugira ngo EM Sports hano turabeshya, ntabwo tubeshya, amakuru tuba tuyafite 5/5. Reka tuve kuri Kimenyi Yves maze tujye kuri Mugisha Gilbert. Mugisha Gilbert biravuga ko nawe ashobora kuba yamaje gusinya muri ekipe ya APR. Ibyo nibivugwa ariko ejo tuzagenda tubaha inkuru irambuye. Mugisha Gilbert rero nawe ngo biravuga ko yasinyiye muri ekipe ya APR FC Bucece. Mugisha Gilbert wakinaga muri ekipe ya Rayon Sport wongeye amasezerano nawe umwaka utaha mu kwezi kwa 8 gutyo kwa 7, biravuga ko yasinye amasezerano muri ekipe ya APR FC. Ubwo rero impamvu
turaza kugenda tubigarukaho ku buryo butandukanye ahantu hose hagiye hatandukanye. Impamvu abakinnyi bari kuva muri Rayon Sports ni iyihe? Abayobozi barareganye mu buryo butandukanye bayeguza Sadate, ariko Sadate yongera arandika ati bari abayobozi bari kwikinisha. Ese ninde uri mukuri, ninde utari mukuri? Urumva ko rero ni ibintu abantu bose bari kugenda bibaza gata uko mu buryo bugiye butandukanye, uko tugenda twibaza etse ninde uri bugende ujya mukuri nyuma y'uko ino ekipe n'ubundi iri kugenda irambagizwa n'abantu benshi bagiye batandukanye. Munyakazi Sadate rero uyu munsi RGB ndetse nkayo izi association Rayon Sports nyiye iyobowe na Ngarambe Charles kugeza kuri ubu ngubu na Minispoc ndetse na Ferwafa bateranye bakora inama uyu munsi bashaka kwiga ku kibazo cya ekipi ya Rayon Sports. Bashatse kwiga ku kibazo cya Rayon Sports ariko basanze haba Munyakazi Sadate afite amakosa ndetse na karakanama nyamuramako ka Rayon Sports gafite amakosa cyane cyane uwo bita Ngarambe Charles nk'umuntu ukuriye association ya ekipe ya Rayon Sports muri RGB. Rero uyu munsi nibwo bateranye maze babona ko ekipe ya Rayon Sports nyine harimo ibibazo bigiye bitandukanye, maze banzura ko Ferwafa, Minispoc, RGB bagiye kubikemura. Mbere yuko RGB bikemura kugira ngo bandikishe umuntu muri association ya ekipe ya Rayon Sports muri RGB, babanje guterana n'inzego zibishinzwe maze babona ko haba Sadate ndetse na irakaraka nama nyemuramaka gafite amakosa. Gusa ibigaragara nuko ekipe ya Rayon Sports iri mu mazi abira ndetse Munyakazi Sadate ariwe umuntu uri mu makosa menshi cyane, kuko Ferwafa iravuga iti twaramuhagaritse aradusuzugura, twaramuhagaritse arenga ku mategeko nyuma yuko mbere yuko arenga ku mategeko mbere yuko akanama k'ubujurire cyangwa gaterana kugira ngo kemeze niba Sadate Munyakazi ari mukuru cyangwa azakomeza ibihano byo. Kugeza kuri ubu ngubu rero haba kuri Ferwafa Sadate Munyakazi bamufata nk'umuntu uri mu bihano, gusa bose basanze bafite amakosa haba ari akanama nyamuramaka ndetse na Sadate Munyakazi nka perezida wa Rayon Sports ubu ngubu. Bose basanze nta mweru urimo, ariko amakosa menshi akagenda ajya kuri Munyakazi Sadate wagiye arenga inzego, akabasha kuba yagenda arega cyangwa yandika impapuro cyangwa ubutumwa bugiye batandukanye, inzandiko zigiye zitandukanye zijya aho zitakagenwa. Bavuga ko benshi bamushinja kuba yarasimbutse inzego ya na RIB. Rero yatangiye gutangira iperereza mu bijyanye na ruswa zagiye zitangwa mu wasifuzi, ntabwo ari kuri Rayon Sports gusa, ntabwo ari kuri ekipe ya Rayon Sports gusa, ahubwo hari n'abasifuzi kumubera ku munsi w'ejo bazatangira kwitaba kuri RIB bagenda basobazwa ibintu bigiye bitandukanye bijyanye na ruswa byagiye bitangwa mu misifurire ndetse n'abantu bagiye batandukanye mu mupira w'amaguru. Ntabwo ari ekipe ya Rayon Sports gusa, ahubwo ni abasifuzi muri rusange. Binavuga ko amakuru yizewe yuko ku munsi w'ejo hari abasifuzi bazabasha kuba bagenda bitaba ubutumire bwa RIB cyangwa inzego yishinzwe y'ubugenzacyaha, bagenda bamenya ese ni kuwe kuri kurimo mu misifurire yo mu Rwanda nyuma yuko Munyakazi Sadate byanditse bigaragaza ko habayemo ruswa mu myaka igiye itandukanya. Ubwo rero nayo ku bijyanye na Sadate ndetse na kanama nyemurampaka ndetse na Minispoc ndetse n'icyo bita Ferwafa na RGB, ubwo n'ibindi bijye bitandukanye tuzatugenda tubibagezaho uko iminsi izajya igenda itambuka. Rutanga nyuma yuko uwo bita Eric Radu Iradukunda, Eric Radu yasinye muri ekipe ya Police FC, biravugwa ko yuko uwo bita Eric Rutanga nawe agiye kujya muri ekipe ya Police maze akamufata uruhande rw'ibumoso. Ubwo bivuze ngo rero ni ekipe ya Police nayo yongeremo amaraso mashya bagasinyisha Eric Rutanga. Martin Fabrice jo mwabonye ko miliyoni 10 hari abazimuhaye hagati hajyaho Eric Radu. Urumva ngo rero ni ekipe zigiye zikomeye. Bamwe mu bantu barebera umupira wacu hafi nuko uwo bita Kimenyi Yves nawe yaragiye kwerekeza muri ekipe ya Police, ariko bamwe mu bantu b'abantu manager cyangwa bakunda umupira nyarwanda bakagirira abamwe mu bayobozi ba Police FC nkuko amakuru twagiye tuyamenya, bavuga ko Gahunga ari umwe mu banyezamu n'ubundi ekipe ya Police ifite ndetse na ekipe nasional. Ubwo rero uwo bita Eric Rutanga nawe biravuga ko ashobora kwerekeza muri ekipe ya Police kuri miliyoni 9 z'amanyarwanda. Bivuga rero ko Eric Rutanga kapiteni wa Rayon Sports asinye umwaka ushize nyuma yuko nawe agiye gukora igerageza muri Nkana FC yo muri Zambia bikanga. Ubu rero bivuga ko Eric Rutanga nawe ashobora kwerekeza muri ekipe ya Police, n'ibiganiro nawe ngo bishobora kuba biri hafi ndetse biri hafi kurangira. Uyu munsi rero ni Rayon Sports turi kugenda twibanda kuko ni ekipe navuga ngo itari mu murongo muzima, ni ekipe navuga ngo idafite ubuyobozi wabaza ngo ninde ufite inshingano zo gusinyisha abakinnyi, ninde ufite inshingano zo guha umushahara abakinnyi, ninde ufite inshingano zo kongera amasezerano abakinnyi, ninde ufite inshingano zo guha rokirituma abakinnyi baba baraciye baba barasinye muri no ekipe ariko ntibabone amafaranga yabo. Reka tujya kuri Sidibe. Omar Sidibe ni umunyamari. Omar Sidibe bivugwa ko nawe ari mu nzira zisohoka mu marembo asohoka
muri ekipe ya Rayon Sports. Mali Sidibero bivuga ko ashobora gusoka muri ekipe ya Rayon Sports akerekeza kumumena, ubwo ndavuga mu bakiye ba Rayon Sports. Ubundi abakiye ba Rayon Sports nkuko bigenda bivugwa, bavuga ko abakiye ba Rayon Sports ni Kiyovu Sports. Nubwo na apera ni umukeba ariko biba bifatwa nka dribble, ariko Kiyovu Sports ni bamwe mu bakiye ba Rayon Sports. Bivuga ko Omar Sidibe agenda gacacambo hari umunani cyangwa 10 rwose akajya gusimbura Martin Fabrice nabo basinye muri equipe ya Police FC nyuma yuko bita Karekezo Olivier ababwira ati ngenda ashaka abakinnyi ibyo munsaba nanjye nzabibaha. Rero ukibaza ngo hari Serumogo, hari Mbogo, iragire Said nawe bivuga ko yatse ririzi ratabimburiye abandi kuba yakorekeza muri equipe ya Kiyovu Sports, ukagira muzamu kimenye Yves, ukagira ba Sidibe, ukagira ba Bobo Samson, ukagira ba Robert Jisire, Patrick Sibomana nawe bivuga muri no equipe, ukibaza ngo equipe ya Kiyovu Sports ni nduza yahagarika. Ibintu rero biri kugenda bivugwa nuko Omar Sidibe nawe rwose umusore navuga ngo uzu umupira mwinshi mu kirenge cye mu nzira zisohoka muri Rayon Sports yerekeza muri equipe ya Kiyovu Sports. Kiyovu Sports rero igiye kuba yashengura Rayo, igiye kuba yakorera ibintu bitageze umuntu abitekerezaho muri equipe ya Kiyovu Sports itungura abareyo benshi, kuko nabareyo besha ari kuvuga ati nubundi nta kizere dusigaranye, nta kizere dusigaranye, bakinyi bose baragenda, ubwo sinza aho tuzubakira. Bamwe bakavuga ati Rayon Sports ubwo tuzubakira kuri ba Iradukunda Axel, ukibaza niba Iradukunda Axel yaza akabyimba sezo yose ya muri Rayon Sports. No tugiri iragire Said mu myogaro wa equipe nationale Amavubi yaturutse muri Mukura Victory Sport, mwese muramuzi, nawe bivuga ko yatseririze leta equipe ya Rayon Sports nyuma yuko amaze mbese atadahembwa rokirituma bamwemereye yose akaba taramemwa abo ni kese imwe na ba Mirafa ba kese imwe na ba na kese imwe na ba Rugwire Rive, ukibaza ngo akazoza kino equipe naka umunota ku munota muraza kugenda mubona amafoto agiye acaracara yuwo bita Kimenye Yves ndetse n'uwo bita Eric Rutanga basinya ama equipe ajya atandukanye. Ndore ko twagiye tubabwira ariko bita Kakurema Geni Fabrice, abo ariyo benshi bita bad boy cyangwa bita indiscipline, yanditse ku rukuta rwe rwa Instagram ati ntago natererana ino equipe ya Rayon Sports aho byaba biva bikagera, kubera ko ne equipe mbona iri mu bibazo, nzagerageza mbe hafi yayo. Ubwo igihe cyose umuyobozi wari wese uzifuza ko twatangira twaganira, tuzaganira duhuza ibiganiro, ariko munsi bazaba banze ko tuganira nabwo nzerekeza ahandi. Ukibaza ngo rero ni equipe Rayon Sports igiye kuba hite, ukibaza ngo Rayon Sports ashobora gusubira na Mugeni Fabrice wanabaye kapitaine w'ino equipe akajya muri Kiyovu Sports, nyine ushobora kuyisubiza ukaruka vuga ati hagati mu kibuga harimo Sidibe na Mugeni Fabrice byazagurana kuba ekipa byatandukanye. Rero Karekezo Olivier bivuze ko azagira mu Rwanda mbere y'itariki ya mbere agatangirana akazi ke ku itariki 5, ubwo bivuze ko azagira mu Rwanda maze akafata akato cyangwa akajya mu bubiko iminsi 14 kugira ngo barebe ko nta cyarozo cya COVID-19 cyangwa coronavirus afite. Ubwo rero nibi kugenda bigenda bivugwa mu matransfer agiye atandukanye, twagarutseho ku Kimenye Yves yasinye muri ekipa ya Kiyovu Sports, tugarukaho n'ibindi bigiye bitandukanye na Barafinda cyangwa Mugisha Gilbert nawe bivugwa ko yasinye muri ekipa ya PFC. Nkuko twababwiye obita Eric Rambona twe twabivuze ko yasinye muri equipe ya Kiyovu Sports, abantu benshi muravuga ati nayanyu nayanyu, ariko mwagiye mubona ukuri kwa nyako ya ni murare neza rero nicyo nabifuriza. Ubundi mu gitondo tugenda turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye ya Eric Dinyo ni EM Sport TV, mugende mukora subscribe ndetse no kugenda mubana natwe kugira ngo tujye tubasha kuba tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Murarane amahoro y'Imana.